Muraho neza, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana abane namwe uyu munsi, mbifurije icyumweru cyiza cy'umugisha, uyu ni umunsi wo kuwa gatandatu, reka uhure n'Imana mu buzima bwawe, nkwifurije guhura n'Imana, Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, nkwifurije kubona Imana mu buzima bwawe, nkwifurije kubona impinduka mu buzima bwawe. Haleluya, haleluya. Ndanezerewe muri iki gitondo, nawe nkwifurije kunezererwa Imana, nkwifurije kubana n'Imana, nkwifurije kuba mu bihe byo gusenga. Nubwo tugeze mu bihe bikomeye Pawulo yavuze, ariko ntabwo dukwiriye gucika intege, ntabwo dukwiriye gusubira inyuma, ahubwo iturangaje imbere irakomeye, iturangaje imbere irashoboye, iturangaje imbere ntacyo uzaba. Imana ishimwe, reka nkubwire ntacyo uzaba. Nkwifurije kugubwa neza uyu munsi, reka dushime Imana. Mana, mu izina rya Yesu, nkweretse uyu mwene data udukurikirana kuri Dufite Imana TV, umuhe umugisha, reka ahabwe umugisha nawe Mana, reka amateka ashaririye ku buzima bwe ahinduke mu izina rya Yesu Kristo. Reka umugisha wawe umwomeho, reka uyu mumama umugisha wawe umwomeho, reka uyu mupapa umugisha wawe umwomeho, reka uyu musore umugisha wawe umwomeho, reka uyu mukobwa umugisha wawe umwomeho mu izina rya Yesu Kristo. Reka uburinzi ube ku buzima bwacu, ukomeze utugire neza, ukomeze ubane natwe. Haleluya, haleluya. Ubwiza bwawe n'icyubahiro no gukomera bibe ku buzima bwacu mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Ndifuza ko twaganira ijambo ry'Imana, Imana yashyize ku mutima wanjye. Turarisanga muri Zaburi, igitabo cya Zaburi, ibice ni 34, haravuga ngo nashatse Uwiteka, ibice 34 umurongo wa 5, aravuga ngo nashatse Uwiteka aransubiza, ankiza ubwoba nari mfite bwose. Abamurebye bavirwa n'umucyo mu maso habo, ntihazagira ipfunwe iteka. Uyu munyamubabaro yaratatse Uwiteka aramwumva, amukiza amakuba n'ibyago bye byose. Marayika w'Uwiteka abambisha amahema yo kugota abamwubaha, akabakiza. Nimusogongera mumenye yuko Uwiteka agira neza. Hahirwa umuhungiraho, hahirwa umuhungiraho. 10 hakavuga ngo mwubahe Uwiteka mwabera mwe, kuko abamwubaha batazagira icyo bakena. Imigunzu y'intare ibasha gukena no gusonza, ariko abashaka Uwiteka ntibazagira icyiza bakena. Amen. Iri ni ijambo ry'Imana. Haleluya, haleluya. Iyi ni Zaburi ya Dawidi. Imana ishimwe. Haleluya. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo nashatse Uwiteka aransubiza. Imana ishimwe. Mu gushaka Uwiteka n'imbaraga zawe zose ujya ubasha kuyibona. Mu gushaka Uwiteka, haleluya, ukavuga ngo ibintu byose nagenderagamo ndabiretse, ngiye gushaka Imana. Reka nkubwire, nushaka Imana mu buzima bwawe uzayibona. Nushaka Imana n'umwete wawe uzayibona. Haleluya. Ngo nashatse Uwiteka aransubiza, ngo ankiza ubwoba nari mfite bwose. Imana ishimwe. Umuntu ufite Imana muri we, haleluya, nta bwoba yagira. Umuntu ufite Imana muri we, nta kibi cyamugeraho ngo yumve agize ubwoba, kuko afite Imana muri we. Imana ishimwe. Haleluya. Dawidi aravuga ngo Imana ishimwe, ngo nashatse Uwiteka aransubiza, ngo ankiza ubwoba nari mfite bwose. Imana ishimwe. Umuntu ufite Imana muri we, naho haleluya, naho amahoro yabura muri we, haleluya, kuko afite Imana muri we, haleluya, yumva afite umunezero, yumva afite ibyishimo, yumva muri we hari amashimwe ari kumanuka, yumva muri we hari umunezero uri muri we. Imana ishimwe, kuko yashatse Uwiteka. Reka nkubwire, muri ibi bihe bitoroheye abakristo, nkwifurije gushaka Imana, nkwifurije kubana n'Imana. Nibwo uzagira amahoro, nibwo uzagira umutekano mu rugo rwawe, nibwo uzagira amahoro mu bana bawe.
Imana ishimwe. Dawidi aravuga ngo nashatse Uwiteka ngo aransubiza. Imana ishimwe. Haleluya. Ngo nashatse Uwiteka ngo aransubiza. Haleluya. Ngo abamuhungiyeho bose ngo baviriwe n'umucyo. Imana ishimwe. Guhungira ku Mana, guhungira ku Uwiteka. Haleluya. Umucyo urakurasira. Imana ishimwe. Ahari umwijima ntongere kubona umwijima, ahari ibibazo ntongere kubona ibibazo, kuko umucyo w'Uwiteka wakurasiye. Reka haleluya, uyu munsi umucyo w'Uwiteka ukurasire. Nukurasira urabona amahoro. Umucyo w'Uwiteka nukurasira, haleluya, urabona ibyishimo. Umucyo w'Uwiteka nukurasira, ntabwo urongera kubona ibyaguhangayikishaga, kuko umucyo w'Uwiteka wakurasiye. Amen. Haleluya. Mwifurije kubana n'Imana. Haleluya. Yesu ashimwe. Haleluya. Ngo mu maso habo ngo ntibazagira ipfunwe iteka. Ngo umunyababaro yaratatse ngo Uwiteka aramwumva. Imana ishimwe. Ntabwo nzi ubuzima urimo, ntabwo nzi uburyo umeze, ariko Imana, reka nkubwire, Imana yarabibonye. Imana yabonye ubuzima bwawe, Imana yabonye ibyo uri ugenderamo. Haleluya. Dawidi aravuga ngo nashatse Uwiteka ngo aransubiza. Imana ishimwe. Shaka Uwiteka, nicyo gisubizo ku buzima bwawe. Shaka Uwiteka, Imana irabana nawe. Imana ishimwe. Haleluya. Ngo abashaka Uwiteka ngo ntacyo bazakena, ngo imigunzu n'intare ngo bibasha gusonza. Haleluya. Ngo ariko ngo abubaha Uwiteka, ngo abashaka Uwiteka ngo ntacyo bazakena, ngo ntacyo bazabura. Imana ishimwe. Haleluya. Ngo ariko abashaka Uwiteka ngo ntibazagira ikiza bakena. Imana ishimwe. Nkwifurije gushaka Uwiteka mu buzima bwawe, mu izina rya Yesu Kristo. Amen.